Shalom, shalom, shalom. Yesu nashimwe, bene data bakundwa, nshuti z'umusaraba, dusangira ijambo ry'Imana rya buri munsi kuri iyi shene ya Mukaribia TV. Amahoro y'Imana abane namwe, nongeye kubakumbura kandi mbakumbuza gukomeza gusangira namwe, kandi dusangiriye ku meza y'umwami. Imana ibaha umugisha. Reka dusenga Imana. Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe niryubahwe. Turagushimiye kuko uri mwiza, kuko ari wowe waturemye, ni nawe udukuza, ni nawe utumenyera ikidukwiriye. Izina ryawe nirishimwe. Warakoze kuhaba, warahakoze kuhatubera, warakoze kuturinda, warakoze gukora iby'imbaraga. Shimwe ushyirwe hejuru. Nyemera ijambo ryawe ntaba ari njye, ahubwo ujye ururutsa imitima, ahubwo rigire icyo rikora, kandi ubugingo bwacu bube buzima kubw'ijambo ryawe, mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, amina. Imana ishimwe. Rero reka dusangire ijambo ry'Imana riri mu gitabo cy'ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ko bwanditswe na Luka, ni igice cya 13. Turasoma duhereye ku murongo wawo wa 10. Nuko ku munsi w'isabato yigishiriza mu isinagogi, asangamo umugore ufite dayimoni utera ubumuga. Uwo mugore yari amaze imyaka 18 ahetamye, atabasha kunamuka na hato. Imana idutabare cyane. Yesu amubonye aramuhamagara, aramubwira ati, mugore, ubohowe ubumuga bwawe. Amurambikaho ibiganza. Muri ako kanya aragororoka, ahagarara yemye, ahimbaza Imana. Haleluya. Niba wumvishira ijambo, nawe wongere wuzuzwe imbaraga zo kwizera. Naje kukubwira intego y'iri jambo ngo Yesu akiza indwara iyo ari yo yose kandi yananiranye. Imana ishimwe. Akiza indwara iyo ari yo yose kandi yananiranye. Ntabwo ari ngo ni indwara ngo z'abarozi, nk'izo kwa muganga, nk'iz'ibitererano, nk'iza karande. Oya, iyo ari yo yose uyimuzaniye Yesu arayikiza. Hanyuma Yesu yari ari muri misiyo ku munsi w'isabato. Yari ari mu kazi ko kuvuga ubutumwa bwiza, yigishiriza mu isengero ku munsi w'isabato. Urwo rusengero rero Yesu yarusanzemo umugore ufite ikibazo. Hanyuma uyu mugore we, indwara ye yari iy'ubumuga butewe na dayimoni. Kandi uyu mugore ngo yari amaze imyaka 18. Ni ukuri 18 ni myinshi ahetamye. Imana idutabare. Wowe reba iyo umaze, ibyaguhetamishije bitandukanye n'iby'uyu mugore. Ushobora guhetamishwa n'imibereho, ugahetamishwa n'imiryango, ugahetamishwa n'isi, ugahetamishwa n'abadayimoni, ugahetamishwa n'abakwanga, n'abakugendaho, n'abaguhagurukira, n'abakurwanya utazi, kandi ugahetama imyaka myinshi, ukivuza, ugasenga, bikageraho bikanga. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo ubwo Yesu aje, ubwaje kandi ukuza kwa Yesu, watekereza ngo Yesu aragusanga hehe?
ese aragusanga uri kureba ikipe y'umupira w'amaguru, aragusanga uri mu mafilimi, aragusanga he ngo akukureho ubwo bumuga umaranye igihe kinini butuma udatambuka, butuma utareba mu mwuka, butuma utakira, butuma udaseni wiridarayi, butuma udasenga. Imana idutabare cyane. Yesu agomba kugira aho agira gute agusanga, kandi akagusanga uri mu nzu y'Imana, uri mu bihe byo gusenga, utumbiriye, wuburiye amaso yawe ku musozi ahari buturuke, akakubwira ngo mugore, aleluya, mukobwa, mugabo, unamuka, ukize icyago cyawe. Imana ishimwe. Yesu rero yabonye uyu mugore, aramuhamagara, aramubwira ati mugore, ubohowe ubumuga bwawe. Nshuti mwene data, hari ibyakuboshye ukeneye kubohorwa muri iki gihe, hari ibyakunaniye ukeneye kuzibukira, hari ibikugendaho, hari ibyo nawe wibohesheje ugomba kwibohoramo nawe ugakira ubumuga bwawe. Imana idutabare cyane. Bibiliya iri kutubwira ngo amurambikaho ibiganza, muri ako kanya agororoka, arahaguruka yemye, ahimbaza Imana. Iki ni cyo gihe cyo kugira ngo nawe ibyakumugaje, nawe ibyaguhetamishije, Uwiteka akurambikeho ikiganza. Ubuzima bwawe bwose Uwiteka burambikeho ikiganza. Imibereho yawe yose Uwiteka ayirambikeho ikiganza. Mbese ibyahetamye kubera abadayimoni, imibereho, ubuzima, kutagira icyo wimarira kubera abadayimoni. Hari igihe abadayimoni bahetamisha umuntu ntagire aho ava, ntagire n'aho ajya, ariko nje kukubwira ngo aya masaha urabohowe nawe. Aho wabohewe ushobora kuba uhazi cyangwa ntuhamenye. Aho wabohewe ushobora kuba uhibuka cyangwa se utahibuka, ariko nagira ngo nkubwire ngo icy'ingenzi ni uko Yesu Kristo avuze ngo mugore, mukobwa, mugabo, musore, mufamiye, ubohowe ubumuga bwawe. Imana ishimwe. Si nibyo kubivuga gusa, ahubwo arambuye n'ikiganza cyiwe ako kanya. Imana ishimwe. Akira kugororoka. Nurangiza uhagarare wemye, uhimbaze Imana. Imana ishimwe. Ongera ukunda ijambo. Ijambo ririmo ubuzima, ijambo ririmo ubwenge, ijambo ririmo gusobanukirwa, kandi ijambo ikiruta byose ni uko aritabaza. Rero wowe ukurikirana iyi YouTube channel, ndakurarikira gukunda ijambo ry'Imana, nawe wakire kubohoka igitangaza cy'ako kanya. Imana ishimwe. Turagushimiye Mwami. Shimwa kuko ukomeye kandi uko uhambaye, ko izina ryawe ari iryera. Dukubise hasi ibyiyita Imana, ibyikakaza, ibyishyira hejuru. Kuraho Mwami Imana nyakubahwa indwara z'ubwoko bwose, cyane cyane iz'abakonikoni zananiwe n'abaganga. Rambura ukuboko kwawe ku muntu uwo ari we wese, maze umwereke yuko abohowe icyago cye mu izina rya Yesu. Kandi Uwiteka turagushimiye kuko iyo uvuze uranakora. Ngaho rero Mwami w'abami, nutegeke uganze ibihe byose bidashira, mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Wowe urinda kandi ukabohora kandi ugahumanura abahumanye, none n'iteka ryose. Amina, amina. Imana ibahe umugisha. Ni Evangelist Mukaribia Pasikazi kuri channel ya Mukaribia TV.